ndabasuhuje yemwe mbahaye nikaze mwese mukurikira gahunda zacu umunsi kuwundi tubana ku karubanda kubije ndetse no kubukeye tuganira ku makuru agiye atandukanye ku myidagaduro no iwacu imbere mu gihugu cy'u Rwanda murabyibuka mu minsi yashize nibwo humvikanye urupfu rw'umunyarwanda kazi witwa Umuringa Liliane ni ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere 2022 nibwo byagiye bivuga yuko uyu mukobwa yitabye Imana nyuma yaho rero agahinda nikose kuri Alex Mbaraga uzwi nka Junior ni wo mu itsinda rya Jude Muzika umaze iminsi yabuze umukunzi we ariwe Umuringa Liliane witabye Imana mu buryo butunguranye kuwa mbere tariki 10 Mutarama mwaka wa 2022 mu kiganiro na igihe akadomo.com ndagira ngo baze nce muri iyi nkuru gatoya ya igihe yagiranye n'uyu Junior mu kiganiro na igihe akadomo.com Junior yavuze ko atabuze umukunzi gusa ahubwo yabuze inshuti ye magari yagize ati n'umuntu twari tumaranye hafi imyaka ibiri nitwakunze kubishyira mu itangazamakuru ariko yari uw'ingenzi kuri jyewe si ibintu byo kwakira vuba kuko ni nk'ubuzima bwanjye bwabuze ubundi buzima Muringa yaryamye yajyanywe mu bitaro ku wa gatandatu tariki 8 Mutarama mwaka 2022 yitaba Imana nyuma y'iminsi ibiri Junior yahishuye ko nyuma y'urupfu rw'umukunzi we yahisemo gusubika imwe mu mishinga yari afite ati nahise mfata akaruhuko mu muziki ndumva nkeneye gufata umwanya nkabanza nkabyakira sinahitamera nkaho ntacyabaye cyane ko byibuza indirimbo enye twiteguraga gusohora yazigizemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa se ubundi uyu muhanzi yavuze ko atazibagirwa Umuringa kuko mu bakobwa yakundanye bakundanye we yamusigiye ikintu cy'ingenzi mu buzima yagize ati nakundanye n'abakobwa benshi ariko we yampinduriye ubuzima yanyeretse uko nkwiye kubaho bya nyabyo yatumye nisobanukirwa Mujingenga yabiteganyijwe yuko Umuringa agomba gushyingurwa kuwa 16 Mutarama 2022 by'umwihariko ari nayo mpamvu ngomba kubaciramo by'ingenzi igihe cy'amatariki yo gushyingura Umuringa ndetse gumuraza kwibaza ngo kuki kunguru ya mbere wakoze poste cyangwa se wakoze inkuru ifite poste azubitwa Faustino bigaragara ko ashobora kuba ari umukunzi we kuruta abandi ukabutubwiye undi mukunzi we kuhande gahunda yo gushyingura yanditse ati gahunda yo guherekeza umuvandimwe wacu Umuringa Liliane kuwa 16 Mutarama 2022 saa 1 mu gitondo nugufata umubiri ku bitaro bya police Kacyiru saa 1 n'igice za mu gitondo nugufata umubiri ku bitaro bya police Kacyiru saa 2 n'igice no kugeza umubiri mu rugo inyamata saa 3 n'igice no gusezera umubiri mu rugo inyamata saa 4 n'igice ni misa yo gusezera uwatuvuyemo izabera mu rugo saa 5 n'igice ni ubuhamya bw'inshuti n'umuryango uwatuvuyemo saa 7 n'igice ni ukwerekeza kwirimbi irusororo saa 9 zuzuye no gushyingura irusororo saa 10 zuzuye no gukaraba irusororo uzahora iteka mu mitima yacu reka nsubiremo gato iyi gahunda saa 1 n'igice za mu gitondo ndi ku cyumweru ubwo 16 z'ukwezi kwa mbere 2022 no gufata umubiri ku bitaro bya police Kacyiru saa 2 n'igice no kugeza umubiri mu rugo inyamata saa 3 n'igice no gusezera umubiri mu rugo inyamata saa 4 n'igice ni misa yo gusezera uwatuvuyemo izabera mu rugo saa 5 n'igice no ubuhamya bw'inshuti n'umuryango uwatuvuyemo saa 7 n'igice no kwerekeza kwirimbi irusororo
saa 9 zuzuye ni ugushyingura irusororo, saa 10 zuzuye ni ugukaraba irusororo. Uzahora iteka mu mitima yacu. Umuringa. Umuringa yitabye Imana ku wa 10 Mutarama 2022. Gusa kugeza amaginga yangaya ntago icyo yazize kiratangazwa, kuko no mu nkuru ya igihe.com ntibavuga cyangwa se ngo bagaragaze icyamwishe. Bivugwa ko uyu Muringa yari umukunzi wa Junior, kandi ngo banabanaga rimwe na rimwe ubivugwa, ndetse kuri poste mu minsi yashize nabonye izu witwa Faustino wa radio ndetse na TV 10 abishwe tuzika ari umukunzi we, ariko bugo mu buryo umwe cyangwa se ubundi, you never know. Umuringa yashinguye imitima ya benshi, harimo nabi byamamare muri rusange, dore ko yari inshuti yabo yabaga muri show business. Muri video ntoya mwabonye iri kugenda inacaca camo mu mashusho, Umuringa ari kumwe na Junior ya post nzagira ati: my best friend, my love, my half, akukunda. Ashyiraho umutima, yandika umubare kabiri, ashyiramo entre parenthèses, yandikamo umubare rimwe, yandika gatanu, yandika u, yandika na a, ndetse na ka emoji ntabashe gusobanukirwa kari inyuma. Reka nkarebe kano ka emoji kari inyuma ngo kavuze iki. Narimo nakoresha computer, reka nkoresha telefone irahita wenda imfasha ku displaying. Yitwa Junior kuri Instagram, yitwa Junior Judah niko yitwa. Mu gihe ya emoji ndabona kuri telefone nabashije kuyitahura. Austin n'umutima umenetse niyo comment yashyizeho, ndetse nawe aherutse kubura sekuru umunsi w'ejo. Yabuze sekuru ku myaka 92, ari nawe yarasigaranye. Fred Rufendeke wari n'inshuti y'uyu mukobwa na umposinze abwira Junior ati: stay strong bro, Brad. Wase Emmanuel ati: may all might comfort you, Brad. May her soul be judged with mercy. May the update stay strong, mon petit flail. Unditi Imana iguhe kwihangana. Unditi I'm sorry for your loss. Stay strong, brother. Unditi stay strong. Unditi stay strong, my man. Unditi stay strong, brother. Unditi may good God comfort you, brother man. R.I.P. to your angel. Watu yali. Undati love you, blood man. Stay strong, man. Undati be strong. Undati my sincere condolence, Juni. God is the giver and the taker. May her soul rest in paradise. Unditi yanditse agira ati: ushaka kuvuga ko Imana ariyo itanga ndetse ikaba ari nayo itwara, ati Imana iragabika natwara, ati kandi rohoye iruhukira mahoro. Unditi may her soul rest in peace, ati rohoye iruhukira mahoro, ati stay strong brother, komera muvandimwe.
ndetse ukomeze kwihangana kandi humura nturi wenyine. Benshi bajya mu bitekerezo bigiye bitandukanye kuri Junior kandi birumvikana kandi nawe ukwiye kumufata mu mugongo kumuba hafi kuko ni umwe mu bantu bahuye n'igihombo gikomeye cyane. Ni umwe mu bantu batangiye umwaka w'2022 atari umwaka kuri bo kuko nta kintu uyu mwaka numva wamubagi uyu mwaka nta kintu wabwira Junior kubwo igihombo gikomeye agize cyo kubura urukundo rwe rw'ibihe byose. Yewe nitwa Romeo Janvier tugenda twibanira umunsi ku wundi kuri chaîne ya YouTube ya Karubanda. Mane bawo mugisha baye.